Nimushake murakare burundu. N'ubundi naraciwe muri ADEPR, bamaze kunca gatatu. Si ukunca, ahubwo barancagaguye. Na Isayi nawe ajya hace, namwe muce muri abashumba. Yesu atora intumwa 12 akiri ku isi, nta bakobwa bitondaga babagaho? Nta bagore b'imfura bari bahari muri Isiraheli? Kuki nta mugore yashyize mu ntumwa? Kuki nta mugore yashyizemo mu ntumwa 12? Kuki itorero yaryubatse kuri Petero? Kuki atarishyize kuri nyina Mariya birirwa basenga? Aramutse ati: "Ndakuramutsa Mariya." Kuki atarishyize kuri Bikira Mariya, ahubwo akaryubaka kuri Petero? Mwa bagore muri kunyumva, ibi bintu biritonderwa. Muhanuzi turi kumwe kuri uru rubuga, Yesu aravuze ngo mubigishe kubyitondera. Si ibyo guhubuka, si ibyo gutendereza mubyina amakorasi uko mwiboneye, no mu makorari muceza ndomboro ya soro, mubyina nka ba Koffi Olomide. No mubigishe kubyitondera. Ibi bintu biritonderwa. Injyana nk'iz'abandi bose, nk'izaba Joseph, ngo niba ari Chameleone koko, usange korari iracuranga kimwe na Diamond. Hano iwacu hari umupasiteri, nimushake munyange, ariko yarabyivugiye kuri YouTube. Nawe nukora amanyanga nzakuvuga. Ntabwo yasambanye, hoya, ntiyishe umuntu, ariko yavuze ijambo ndababara. Basengeye abagore ngo babe abapasiteri. Bizanye ukuri, kuva mu itangiriro abagore bakoze akazi kenshi pe, no ku rugamba bagiyeyo. Ni uwuhe mugore wishe byibuze n'inyoni akayitambira Imana y'igitambo, uhereye mu tangiriro ukageza mu byahishuwe? Njye ntabwo umugore yambatiza ngo nizere ko nabatijwe nakongera kujya kwiga igice. Ngize ukuri, nawe yaba ari umugabo w'umusinzi ariko akambatiza, aho nataha nemeye. Ntabwo umugore yasezeranya ngo nemere, nakumva nishingiye. Nareba umupasiteri wenda banahagaritse, ndamuhamagara ati: "Duhurire mu rugo, ibintu byakomeye." Basi wongere usengere impeta, wongere usenge, kugira ngo ku munsi w'urubanza Imana itazavuga ati: "Sigara." Ngomba gushaka akantu katazabuza kuri wa munsi Imana ikavuga ati: "Hoya Riziki we." Ariko murakina n'ubugingo, murakina n'ikintu cyitwa kujya mu muriro utazima. Aricyo nemera kuvuga ubutumwa. Byo na kera kose na ba Elisabeti i Yerusalemu barahanuraga. Kuvuga ubutumwa turabyemera, ariko gutamba igitambo, il faut faire attention. Nongeye kuguha ikaze yo gukurikiranya Mahombe Empire. Iyi ni Mahombe Empire nk'ibisanzwe, nk'uko musanzwe mubizi. Kugira ngo mwabyumvise hano muri video, mwumvise ijwi rya Riziki Chantal yirahira ko atabatizwa n'umugore. Avuga ati aho kugira ngo umugore amubatize, yagenda agashaka igipasiteri cyaguye akaba aricyo kimubatiza. Arangije avuga ko ari amakosa ADEPR yakoze, avuga ko ari amakosa umushumba yakoze, uriya Ndayizeye Izayi, yo kugira ngo yimike abagore. Avuga ko kuva na kera hose n'ahantu umugore yigeze ayobora. Ngira ngo mwabyumviye rero, ntabwo ari inkuru ndi guhimba, ni ibintu mumaze kwiyumvira muri iri jwi ribanje. Nagira ngo mwabyumvise cyane. Ndagira ngo mujye muri comment aho batangira ibitekerezo, namwe mutubwire: ese koko mubona ibyo Riziki Chantal avuze ari byo cyangwa se ibyo? Mubona abagore ari abo kuyobora itorero, bakavamo ba mushumba n'abapasiteri basanzwe? Ibintu murabona ari byo? Nimunyibwirire. Aha genda umusesenguzi hano kuri YouTube, kuri iyi televiziyo yitwa Mahombe Empire, nyuma mbagezaho amakuru agezweho rwose. Nta kintu na kimwe ngiye ninjiramo, ndi umukristo, ariko bino simba nshaka kubyinjiramo cyane. Yavuze ko uhereye na kera nta hantu abagore bigeze batamba ibitambo, ko nta n'umugore wigeze wica n'inyoni ngo ayizane. Aravuga ati: "Ibi ngibi rero ntibibaho, ntibibaho." Ibi ngibi ntabwo yemeranya nabyo, ko abagore ari abo kuyobora amateraniro. Ibintu rero yarabivuze, induru ziravuga, hari bamwe bararakara, ibiki n'ibiki, bamwe bamufata uko bashaka. Ngira ngo mwabyumvise ko yavuze ko n'itorero ryanamuciye, ko ADEPR yamuciye bitewe n'ubuhanuzi bwe. Mwabyumvise. Ndagira ngo twiganire, mumbwire: se mwebwe bino bintu iyo murebye mwumva murabona ari byo koko? Ibyo yavuze nibyo? Namwe murabyemera ngo nta mugore wamubatiza? Ngo nta mugore wamusezeranya, ngo kugira ngo amusezeranye agenda agashaka, yashaka umupasiteri waguye wigenga akamusezeranya, nyuma akazihana. Nta n'uwamubatiza. Ndagira ngo abandusha kumenya iby'ijambo ry'Imana mumbwire, ibintu yavuze nibyo cyangwa ntabwo ari byo? Iyi ni Mahombe Empire rero. Mukande like, mukande share, mukande na subscribe kugira ngo n'abandi bajye bakomeza bakurikirane aya makuru. Kugira ngo mwabyiboneye rero, amaze iminsi atagaragaraho, amaze igihe kinini kirenga umwaka atagaragara kuri YouTube channel no kuri channel ye ya YouTube. Amaze igihe atagaragaraho, sinzi ibyo amaze iminsi rero ahugiyemo. Yavuze ko bamuciye. Mwabyumvise ko, mwumvise ko yatangiye ivugabutumwa kera ari umukatolike, aho nyina yigeze kumugambanira bakamurasa amasasu atatu ku ibere, ariko ntagire icyo amutwara, akaza kuyarokoka. Rero avuga ko nta muntu atinya uwo ari we wese amubwira ngo ni igiharamagara, ngo ni mushiki wa Yohani. Avuga ko ntawe atinya, ko ari umukobwa washize ubwoba, ko ari umuhanuzi nyine utagira ubwoba. Yari amaze kuvuga ibintu murabyiyumviye. Ngira ngo mumaze iminsi mubona n'ibyigisho bimaze iminsi bica hano, aho abapasiteri bamwe n'abashumba barya amafaranga ya Compassion, inkunga z'abazungu, bakabeshya ngo ni Imana yazibubakiye, ngo ni Imana baguriye amamoto. Avuga ko Imana izabibarutsa. Ngira ngo ibi bintu, iyi saga y'ibintu bigendanye na Compassion, si ubwa mbere mubyumvise. Rero bimaze igihe binavugwa ahantu henshi. Hari na mucuti wanjye tugeze kuganira ejo bundi, ambwira ko yari afite abana babiri ashaka ngo bajye muri Compassion, umushumba akamwangira neza neza, akamwangira, akamubuza, akamubwira ko ugereranyije n'aho bari, n'aho batuye, n'aho urusengero rwubatse, ko Compassion batajya bashobona uko bajya kuhiga. Kandi urebye byashoboka, njye uko umugore muzi n'aho atuye byashoboka cyane. Ngo nyuma yaje guhura n'umuntu aramubwira ati buriya buri mwana y'umutangaho 100 100, bari kujya muri Compassion, byari gukunda. Namwe munyumvire bino bintu. Nyamara uyu mukobwa Riziki Chantal aba ari mukuri, ibyo avuga ni ukuri pe. Rero itorero ADEPR rigeze gutya rihinduye ibintu bitari bimenyerewe, rishyizeho abavugabutumwa b'abagore, abapasitori b'abagore, abashumba b'abadamu, nyuma y'uko bashyizeho gahunda yo kugendera ku bantu bize bafite za diporome, bavuga ko nta waba umushumba atarize, ko nta waba pasitori atarize, adafite diporome. Nyuma yo kubishyiraho, noneho bashyizeho n'abagore, bazanye ikizira ahera. Ntabwo mbizi nimba ari ikizira, mumbwira, ariko nkurikije ibyo umuhanuzi Riziki Chantal avuga ko biri atari byo, ko Imana yamubwiye ko bagomba kwitonda, kubyitondera, ngo abagore nibabyitondere biriya bintu bari kubahereza byo kuyobora amatorero, ngo babyitondere, ririya si ivangura. Avuze ko na kera hose biriya bintu bitigeze bibaho, ko nta mugore wigeze agira iki ayobora itorero. Ngira ngo mwarabyumvise. Mu minsi ishize rero ADEPR nibwo yahamagaje abantu bashaka kujya kwiga, bajya kwiga. Ubu barimo no kwiga muri kaminuza, biga ivugabutumwa. Barimo bariga ivugabutumwa rwose muri kaminuza. Ubu ngubu abarimo basoza kwiga nibo bari gusohoka bagahabwa ayo matorero. Ngira ngo mwarabibonye aho musengera abenshi, abarimu twari dusanganywe n'abapasitori na ba mushumba babakuyeho, ngo bashaka bize ngo aribo bayobora amatorero. Rero ibintu nanjye sinzi ibyo ari byo, amugani warize iki, ariko icyo nzi cyo, Imana yavuze ko itorero ari iryayo, izarirwanirira kandi ko izarigarukaho. Yavuze ko izarigarukaho kuko ariyo yarishinze. Itorero ryubatse kuri Kristo, ngo amarembo y'ikuzimu niyo yazukuka gute, imigambi iyo ari yo yose niyo yacurwa, ibyo ari byo byose niyo byaba, ntacyo byatwara iri torero, kuko iri torero ni irya Kristo, niwe warimeneye amaraso ye. Iri torero niwe Kristo waryitangiye, rero ntacyo ryaba uko byagenda kose. Rero nagira ngo mbabaze namwe mumbwire, se ibi bintu uyu mukobwa Riziki Chantal yavuze ntibyo cyangwa si byo? Namwe ntimwemeranya nawe, ntimwemeranya n'itorero ADEPR na mushumba Ndayizeye Esayi nyuma yo gushyiraho abapasitori b'abagore n'abarimu b'abagore, abapasitori b'abagore na ba mushumba b'abagore? Ibintu ntimubyemera? Munyibwirire, njyewe simbimenyereye. Munyibwirire, njyewe simbimenyereye. Rero njyewe nitwa Mahombe, iyi ni Mahombe Empire. Mujye mukomeza mube mudukurikirane cyane hano, mukande subscribe, like, share na comment, mube aba mbere kugira ngo mutajya mucikanwa n'ibiganiro tubagezaho hano kuri iyi channel ya YouTube mukunda mutari bake. Ndabakunda cyane rero, mukomeze mudukurikirane hano kuri YouTube Empire, YouTube yacu cyangwa se Mahombe Empire. Mujye mukomeza kubana natwe rero, komeze musengerere itorero, Uwiteka Imana rigarukeho, kuko nkurikije nanjye ibyo mbona, sinzi rwose, ikizira gishobora kuba cyarinjiye ahera. Nkurikije ubuhanuzi bwamaze iminsi butambuka, ikizira gishobora kuba cyarinjiye ahera rwose. Nyaboneka, nyaboneka, nimube maso. Tugeze mu ijoro, tugeze aho ibintu bikaze cyane. Mube maso, ibintu byakaze cyane, mube maso rwose. Ndabakunda cyane rero, mukomeze mudukurikirane hano kuri Bambe Empire. Bye, na hejo na video nshya.